ikamba Rwandan show dushimire wowe umaze gusubscribinga werereye hose kwifuriza kugira ibihe byiza Imana n'umugisha seguma icyamutari bisanzwe mumenyereye ijambo ry'umufana muri kumva yivuga ntera ndavuga nti mirodi mu nyakira munankunze ariko nkuko mubibona kuri kamera sindi hari gusa hari uturi imbere umubyeyi wambaye umwenda wirutse cyane noneho kubera akazuba twicaye kari gukubitaho kagataruka maso biri kuba byinshi cyane mu maso byo kwambara iyo myenda ashingiye ku mubyeyi. Imyenda ndayikunda cyane nkunda ibara ry'umweru n'umukara. Nanjye nambaye ubururu harimo umweru urimo kaki ariko njye kwambara imyenda ngewe nkanjye hari akazuba nabwo nshyiramo agakabutura n'agapira byibura biranyorohera kuba numva nashyushye cyane. Wowe ujya kwambara iyo myenda ashingiye ku ki? Imyenda njya kuyambara nashingiye ko njye nawe tugiye kugira ikiganiro hari ibyo turi buvugeho kandi bituma mberwa n'umweru n'umukara. Birakubereye cyane. Yego. Ntabwo namenye uwo ari we kandi ntawe uvuga umuruta ngo nguhe rugari banze bamenye ko turi kumwe n'inde tuganira nawe. Uri kuganira na mama Koko umufana wa APR uyikunda cyane ubu mbarurirwa muri fan club Imirindi nabaye muri fan club nyinshi zitandukanye mbonereho gusuhuza abafana ba APR bose suhuza abafana ba APR mu Ntare fan club Intare suhuza abafana ba APR zone 1 suhuze Imirindi FC nayo tubana mbamo zose nabo ndabashuhuje cyane burirabagira benshi cyane dufite abafana bitwa inkoramutima ziba mu kwisi hose kandi benshi cyane. Bura nk'igihugu twavuga cyanze y'u Rwanda kibamo abafana benshi ba APR cyaba nk'iki njye nakubwira ko Amerika d'abord diaspora yose n'abafana ba APR. Nabonye mu Rwanda nta gihugu batabamo ku isi cyose bishoboka banatinye hari ikirwa cyitwa Madagascar mu bigeze kujya gukinayo Amavubi abona abafana rwose abanyarwanda bari ku isi hose ntabwo tuza gutinda cyane bivuze nk'umufana wa APR barirwa muri fan club yitwa Imirindi fan club bari kutureba batubwiye niba gusa icyo nshaka kukubwira Imirindi turimo turafonda ni ukuvuga ngo njyewe urabona ndi umumama mukuru nagiye mba mu mafani club menshi hari nayo nashinze menshi n'ubagikomeza noneho rero mba nifuza ko nk'ubu tuvuge niba narabaga muri zone ya 4 Kimironko narahereye muri zone ya mbere Kabeza ubwo ngeze mu Birembo aha mu Birembo naho hakeneye abafana aho ndi hose kandi hagomba kuba abafana ba APR ubwo niyo mpamvu turi gushinga Imirindi abafana bazayibona fan club igaragara muri stade ikenyeye iyo mikenyero niyo fan club Imirindi. Ntabwo turahabwa ubuzima gatozi na ekipe ariko turimo turabitegura tuzatumira ubuyobozi vuba uze kutwimika. Asubundi ubwo abayifutira n'undi bamaze kubyumva umujyo no kwizana kuri APR. Yego. Kwinjira muri fan club bisaba iki kugira ngo umukunzi wa APR yisange muri fan club? Kubikunda byonyine gusa birahagije. Urukundo rwatuma wisanga muri yego nta kindi kintu bisaba. Iyo ukunda APR ujya gufana muri stade wabona abandi bari kumwe bambaye imyenda isa nawe ukifuza gusa nabo bityo ugahitamo fan club ubamo. Ibyo turi biganireho ni byinshi ubwo n'abatureba comment section n'urugano baza kugenda batanga ibitekerezo by'umwete ku bakunzi ba APR. Yego ubwo twikomereza akabazo cyo kubaza ka mbere bakomojora umukunzi wa APR ariko tuzo rukundo rwaje wisanze tukunda APR ari umukinnyi wabare gukundishije umukino runaka. Njyewe nagiye muri stade bwa mbere ngiye kureba umupira muri 2000 nari merekeje umugabo wanjye wafanaga Rayon Sport ngeze muri stade mbona ikipe ikina neza mama yo nyikunda uwo munsi resultat rero ukuntu yarangiye
ntabwo byarangiye neza hagati yanjye n'umugabo twari twajyanye. Rero twavanye mu rugo, yego ni bwa mbere nari ngiye kureba umupira, ntabwo nari nzi ibyo ari byo. Ngezemo rero nasanze APR yakinnye na Rayon Sport, yari APR irimo ba Jimmy Gatete, ba Jimmy Mulise, ba Olivier Karekezi, mbese abakinnyi bari bafite umupira. Icyo gihe batsinze Rayon Sport ibitego 2-0. Umupira wo kubera ko ari ubwa mbere nari nkubonye byarandyoheye cyane. Warabisobanukirwaga, waramubwiraga ati se bira ni biki, nkiyo wabonaga natangiye ngewe nifanira abari gukina neza, ariko bakura umupira hariya ku izamu nkakurikiza amaso, nkaryoherwa nkaguruka, nkaryoherwa nkaguruka niyagwego birangira nyine umugabo bari bambaye neza, oya banakinaga neza ukabyara. Kuki uticaye uvuga ati umugabo wanjye ari gufaneka nisanishe? Oya Rayon Sport yari inambaye nabi. Tugiye ko ari mu mwaka wo 2000. Yego. Niyo match ya mbere wari urebye? Niyo match ya mbere nari ndebye. Wowe bisobanukiwe byibura? Navuye mbisobanukiwe, ndanabikunda, menya ko umupira uba kuwa gatandatu cyangwa ku cyumweru, kakubona intuye hafi na stade, buri wa gatandatu nkajya kureba, nasanga atari APR yakinnye nkitahira. Nyuma match boy iskurikizaho ni nyuma y'iyo ngiyo, nyuma ya APR na Rayon Sport. Icyo gihe nyuma nakurikijeho APR na Kiyovu Sport. Nireberaga amaderby gusa. Yego. Byarakurikiranye muri icyo gihe? Byarakurikiranye. Icyo gihe yarangiye APR itsinze ibitego 3, Kiyovu yari yatsinze 1 mu mwaka w'ibihumbi. Yego. Ubwo ndibaza dusubire ku nkuru yo kujya kuri match bakujyanye bagusohokanye. Yego. Wifatiye urundi ruhande, batashye muganira cyangwa? Twatashye ambwira ko ibintu nakoze atari byo, kuri ya kipe atariyo nari nagiye gufana. Birangira ngiye mubwiye ko ariyo nari nagiye gufana. Twigumire kuri APR ikomeje tangiye kuyireba kera mu 2009, ntangire kukubaza muri ibyo bihe ni inkuru yo kuba rubundi kametetse na. Yego. Umwaka w'imikino utajya kuva mu mutwe w'ikipe ya APR. Uyu mwaka ibe twagize bishobora kuba bibi cyangwa byiza, utajya wigirwa n'uwo. Nagiye kure mu bya kera, reka nkubwire ushize. Waba wibuka ko APR yatwaye igikombe idatsinzwe na rimwe? Ariko Nadiri yari yarabikoze. Nadiri yabikoze? Ntabwo ari uwuhe. Yo. Gituma umvuga ati umwaka ushize uri mu myaka y'imikino. Umwaka ushize impamvu mvuga ko nta wibagirwa, uzi ko twagize ibyago tugapfusha umutoza. Ariko ntago rero rupfu rwaradutunguye kandi rwaratubabaje. Umutoza wongeraga imbaraga abakinnyi zirane. Hanyuma rero tugumana na Adiri nabyo urabizi. Icyaje kunshimisha rero twatwaye igikombe cya shampiyona tudatsinzwe na rimwe. Ni kuba APR yatwaye igikombe idatsinzwe byibura n'agahigo. Hari undi wabikoze hose muri ara, hari icyo ubundi numva bavuga ko yigeze kubikoraho kera, ariko ni muri za 70 iyo. Ibyo ni bya kera ntaramenya umupira. Twigumire kuri APR. Yego. Hari ukuntu abafana benshi bagiye kuri stade bagenda bakicara bakareba bagataha, ikipe yaba yatsinzwe ntibajyeyo gutyo. Ni iki kigaragaza ko umuntu aba akunda ikipe? Nk'urugero nkawe, hari imihango runaka abasabwa gukora kugira ngo yerekane urukundo rwa ekipe, hari uko bagomba kwitwara rero reka nkubwire akantu kamwe kuri APR. APR FC uyitandukanye na za kipe uzi zitambagiza agaseke. Nta kintu isaba umufana, uretse kuyiba inyuma. Icyo nifuza rero kuba nabwira wenda n'undi muntu wese udukurikiye, yaba umufana wa APR FC cyangwa izindi ekipe, ntakeneye kumenya. Twebwe icyo dukeneye, ikikubwira umufana nyawe, nuko aherekeza ikipe aho yagiye. Yego. Nise ko benshi ajya bigaruka bakavuga ati ikipe itagira icyo uhereza, ni nko kugira umusheri utagira icyo agusaba, wowe usabwa kumukunda gusa. Ubwo nuko nuwo mujyo. None se sheri wawe uramutse umukunda aguha ibyo wifuza, hari ikindi uba ukeneye? Ibyo gusa waza akakubwira ati njyewe nkunda. None se reka nkubaze Freddy, uragira ngo APR igizamura agaseke mu gitondo igatambagize kuri malaria?
Uvuga ati ikipe yawe iragukeneye nawe uragira ngo se uragira ngo ivuga ngo buri mufana wese ajye atanga igiceri cya 50 kuri telefone atari 50 yatanze ari miliyoni 10 ugatanga miliyoni 50 barangiza bakazirwaniramo ntibahembe n'abakinnyi kandi bayatanze ntabwo ariko twe tumeze ibyo ntibikunda oya ekipe yacu ifite gahunda ekipe yacu irubakitse ekipe yacu ifite ubuyobozi gahunda iyo ari yo yose ijyanye n'ibikenerwa na ekipe bica mu buyobozi. Okay, sinshatse kukubwira ko umuntu ashatse kugira icyo aha ekipe ya APR atayigira waba bishaka icyo gihe ubufasha ubwo ari bwo bwose watanga buca mu buyobozi bakamenya ikigenderewe nibo bamenye igikorwa ntabwo umukunzi wa APR baye ari cyo ashaka kwifasha nawe iyo support ye yayitanga nta kibazo ni karibu uzagenda uyitange nta kibazo ujye ubikora hose ikibazo cy'amatsiko kugira ikora njyewe rero kankubwire umusanzu nifuza guha ekipe yanjye ni mwinshi byonyine umufana wa ekipe yabasha gufata tike agatega akishyura stade akareba match akinjira agafana uko bikwiye agataha uwo musanzu APR n'uwo nguwo urayiryoheye twigumire kuri ako kantu uza ko kujya kuri stade ukinjira ugafana tujya tubibona kenshi n'ikintu bajya banenga cyane cyane abanyarwanda cyane bavuga ati amakipe yacu yambara neza ariko abafana bayo bambaye nabi none iyo kipe yawe ukunda kandi muzishyirwa mu mazina cyane kuko imyambaro y'abafana ari ikibazo akenshi ugiye ku kibuga wambara iki icyambaro ushingiye ku ki ntabwo se nabigusobanuriye nambara umweru n'umukara nakubwiye ngo fan club ubwayo igena umwenda yambara ubwayo yego ariko umweru n'umukara sibyo nase umwenda utari ikirango uri ikirango cya APRFC urumva umwenda wose kandi ubu ngubu ekipe yazanye n'imyenda iri kugurwa y'umweru n'umukara umupira ngira ngo uri kugura 12,000 by'amanyarwanda abafana benshi barayiguze nanjye narawuguze na fan club yarayiguze bivuga ngo ntago tubuze imyenda ariko bidabujije ko niba dushaka gukenyera koko nk'abafana ba APR cyane cyane nka fan club yanjye abenshi tuba dukuze ugasanga rero turyohewe n'umuco nyarwanda w'umushanana mukavuga ati kadukenyere tugende ariko bitatubuje ko dukenyera kuri wa mupira wanditseho cyasiri uri ikirango cya APRFC ubwo twigumye ese ugireba match wabonye abafana ba APR bambara imyenda itagira ikirango cya APRFC cyo kibazo giye kukimbaza ubibaje barahari ariko si benshi cyane abo batari benshi cyane nabakishakisha mu bushobozi bwo kugura ya myenda kimwe nuko hari n'abandi baba baturwanya bashobora kwambara umukara n'umweru ngo aza duhagararemo turwanye nta kirango agira ariko umuntu ashaka kadezi ka APR rwose karahari yego ni nakwikoze cyane rwose twigumire ku bintu byo kureba umupira utumwumvisha uganira no kuvuga biragoye ko wabura kuri match ya APR yego ariko nanone nkeka ko bitewe na gahunda mu buzima tugenda tugira nyinshi zitandukanye hari igihe gishobora kugera ukisanga bitari bukunde kujyayo kuri gahunda wenda za bwite arahandi hantu hihariye runaka wenda ujya urebera umupira uretse muri stade hari igihe njya kureba kuri televiziyo bitewe wenda n'ibihe runaka ndimo nshobora kugira gutya nkavuga ne ekipe yacu yakiniye hanze kandi ntabwo nayiherekeje tugafatanya fan club iminindi tukegerana tukajya ahantu hamwe twatoranyije aba hano tujya hariya imbere yo kwa Fande Nyamvumba urabizi hari akabari kagira umupira mugahurira hamwe mukicara tukahurira hamwe tukicara tugafana ambiance yacu tukayigumamo nagira babikoma ntabwo bibura turashwambagurana ariko tukanikiza koko twe tugira discipline ntabwo tuzi gutukana twigumire ku mukino twigumira no mu kibuga mindana bagarutse ku mukino mbere warebye APR na Rayon Sport bari batwawe bagiye gusohokana ku kibuga birangira ugutwaye n'ubundi umuwabakije amaranga mutwe yego haba ari umukino utajya kuva mu mutwe by'umwihariko kuri APRFC wigihora wicara kuvuga kuri ya mukino yego ndawibukaho mu 2000 mu kwezi kwa 7 ubwo APR yatwaraga igikombe kugira ngo cya shampiyona wacyamahoro cyari cyamahoro muri 2000
urumva nari ntangiye gufana vuba. Rero icyo gihe impamvu ntazawibagirwa, umugabo wanjye yaje kumbuza guhagarara akajya anyicaza hasi. wowe amarangamutima akanga ukavuga ati ngewe nkahaguruka nkafana. Impamvu rero ntazabibagirwa mboneraho gushimira nyakubahwa Siza Kayizari, icyo gihe ari umuyobozi ngira ngo wa Ferwafa, yabonye ihohoterwa ndi gukorerwa araza aranyemura anjyana hariya, noneho anyereka n'uburyo nzajya mpana neza ntabangamiwe. aravuga ati ngwino mukize abo bantu urumva ako kantu nakibagirwa. ubwo n'abandi bakunzi ba APR bari kureba tubwire muri comment section cyangwa se mu ruganiriro nabo nimba harimo abakunzi ba APR umunsi batajya bibagirwa bagiye mu kibuga bahora bavuga ati uyu munsi kabisa. Abakinnyi babikamo muri iyo match muri iyo match nibukamo Jimmy Mulisa, nibukamo Olivier Karekezi, nibukamo umukinnyi wari umunyamahanga bamwitaga Ndera umukongomani wari ukiri muri mushya muri ariko ndumva mbibuka nuko mwibagiwe ariko ndabibuka. Tuganire kuri match nziza utazibagirwa na match buriya kenshi abakunzi cyangwa abafana b'amakipe bicara bakavuga ati iriya match uwashobora cyangwa bikunze nitwange bayisibana nkayibagirwa. match y'Imana cyangwa se amahirwe uko babyita nayibagirwa. Ni match twigeze gutsindwa na Rayon Sport ibitego 2 twakeneye kuri Stade Amahoro. Icyo gihe twari twagiye dukenyeye imishanana myiza, turatsindwa, twatsinzwe ibitego 2-0. Umufana wa Rayon Sport anshira umukenyero, nicyo kintu cyambabaje. Naratsinzwe n'umushanana wanjye barawuca. Rivalidariya Sport na APR turaza kuza kugenda twikomezaho gake gake twigumire n'ubundi muri APR FC. Hari umukinnyi w'ibihe byose kuri wowe uvuga ati wakina ikipe ya APR FC ariko yego wakina umukinnyi w'ibihe byose. Yego mugira neza Jean Baptiste Migi, n'ubu ndacyamukunda. Akavuga ati abitwa ba Karekezi Jimmy Mulisa bagakomeza ku banyamahanga bagiye bakinamo nka babo. Yego Bogota agende rwose. Wenda ugiye mu banyamahanga buriya gihe abanyamahanga nakundaga umuhungu Mbuye, urumva. Yego namukundiraga ko yari azi kurengura umupira kunaga umupira akajugunya mu izamu. Ibyo bintu byatumaga mukunda cyane. Ikindi yari umudefanseri mwiza. Yego Migi rero Migi n'uyu munsi ndacyamukunda. Migi namutahiye n'ubwo yarongoye rwose numva ndi fiyeri yabyo. Yego ku ruhande rw'ibyo mu kibuga gusa umubano wavuye mu kibuga. Migi yari umukinnyi ukina yitanga akunda ikipe. Ntago Migi yakinaga nk'umukinnyi waje gukinira amafaranga, ntago Migi yakinaga nk'umukinnyi uhembwa, yakinaga nk'umwana uri mu rugo kwa papa we wumva akavunikira se na nyina. Kwitanga. Yego aho nanjye nkunganiye kuri Migi reka ko ari mu bakinnyi b'Abanyarwanda bake bagize akazoza kuvuga mu guhozaho bakanasohokera icyo gihugu idarapo bakarizamura mu bihugu yagiye akinamo, ndavuga nka Kenya, Tanzania. Birangira nagarutse muri APR nayibera kapiteni. Yego twigumire mu kibuga n'ubundi turacyari kuri APR FC, tugaruke ku by'ubu ngubu two gutinda mu mateka cyane cyangwa ibya kera. Ku bakinnyi bari gukoreshwa muri iyi minsi hari ukuntu abatoza bagira amahitamo, nkawe nk'umufana ukaba wavuga ati ariko sinemeranya na abakinnyi bari gukinishwa muri iyi minsi, nemeranya n'umutoza cyane cyangwa hari aho uvuga atari. Njyewe rero reka nkubwire uko nteye cyangwa uko natojwe. Umutoza niwe ugena ekipe iri bukine, ntabwo ari jyewe. Jye ndi umufana ndasabwa gufana ekipe yanjye. Yego aho rwose turanemeranya, ariko hari ukuntu umufana ashobora kwicara naka nk'urugero nko ku Mavubi, umutoza muri iyi minsi hari ibyemezo yafataga bakavuga ati Faustin kuki wabanje muri itashyizemo. Wowe uremeranya n'amahitamo y'umutoza igihe ibyo akora n'ibyo.
nta mukinnyi ubona batwenda nka baka wacu ko yicaye oya niba uri umufana nyine ushaka gufana ikipe ugomba kureka umutoza agakora akazi ke. Ikibazo cy'amatsiko hari umukinnyi wo mu ikipe adversaire by'umwihariko reka nkomoze kuri mukeba muhangana wakwifuza ko yava muri mukeba akaba yaza mu ikipe ya APR nta murero nshaka umbabarire cyane nta n'umwe oya ntabwo umemerera Rayon Sport abakinnyi turabafite twagiye tubona nk'abo barisene bari gukina muri APR bava muri equipe adversaire bibaho nyine ko umukinnyi ashobora gusoza amasezerano birashoboka ko umukinnyi ashobora gusoza amasezerano akava muri equipe imwe akajya mu yindi ariko jewe uko ngiye kukubwira abakinnyi turabafite abakinnyi nshaka bava mwamukeba uretse no mwamukeba no mu yandi ma equipe ntacyo biturebaho. Twigumire ku mwaka rero w'imikino twebikuza ko yagera yatangiye kubana muri Champions League sezerera zamu piramide ni nkuru tutari bugaruka yego gukomozaho gatoya ibyo byo champion batangiye sezo bitameze neza aha rero bitameze neza aha niho nshaka kukubwira niba koko nk'umunyamakuru Fred nzi ukunda APR kimwe n'abandi bakunzi bose ba APR FC aha niho dusabwa kuba inyuma y'ekipe muri ibi bihe bigoye ekipe iradukeneye muri ibi bihe birimo amagambo menshi birimo ibihano bidasobanutse birimo inkuru ziri kuvugwa hirya no hino aho hantu niho umufana wa APR abera umufana niho abera umufana Fred iyo ukunda umuntu igihe ari mu kaga igihe ari mu ntege nke niho ugomba kumwitaho. Icyo nsaba abafana ba APR ndabasaba ko tugomba kuhaba mbanze kwibutsa abafana b'imirindi ngira ngo ejo tuzahura na Rutsiro viziyo dukurikizaho Rutsiro aho hose turahabaye nk'abafana ba APR twe turi inyuma ya ekipe mu bibazo mu bihe bibi turimo turahava vuba cyane ibi ntibigukange dutangiye gutya uko dutangiye ndagira ngo nongere nibutse abafana ba APR FC ubu dutangiye mu ntege nke ubu niho dukomeye iki gikombe ni icyacu n'akandi gakombe kazacaracara nakacu icyo ari cyo cyose mutwitege abafana abakunzi ba ekipe turi kumwe turahari tubikore turashoboye. Muri APR ubwo n'ubutumwa bageneraga ariko kujya no gusoza hari ubundi ndashobora kubagenera oya ndabubahaye basi APR iyi minsi hari ukuntu buki afana ikipe hari abakinnyi runaka bakunda nk'uko dukomeje kuri banigiye bagiye gukomeza ku bakinnyi bahashize bagiye bayicamo bayikinaho barejande bayo bari umukinnyi wa APR ubu ubona udahabwa agaciro uko bikwiye ubona yagakwiye guhabwa agaciro. Oya abakinnyi ba APR bose bahabwa agaciro wenda nshobora kuba nkoresheje imvugo bitari sawa cyane ndavuga umukinnyi ushobora kuba hari icyo ashoboye ariko ukabona ntahabwa uwo mwanya wo kuba yakwerekana bose barashoboye bakina mu gihe cyabo oya nta kibazo hari agaciyemo babyita ngo cyane ari ukuntu iterana numva radiyo abatekinisiye bavuga ati niba agakinnyi katuritse iwacu twikomereza turacyari kuri APR FC turacyari kumwe na amakoko herereye mu birembo ntibaganye kumwita mu birembo umuntu utahazi reka mpamurangire mu karere ka Gasabo mu murenge wa Bumbogo akagari n'Akangara umudugudu nyine n'uwa Birembo twicare kazuba katari kenshi cyane ariko kagiza kucere gake twigumire kuri APR FC ne twaganiragaho cyari ikamba Rwandan Show ikiganiro n'ijambo ry'umufana cyari kumwe nanjye Roger twaje kuvuga ko ari Fred mutamaje mu kanya ubwo tukiri kuri APR FC aya makipe yagiye akomeye cyane ndavuga y'amateka ariko natwe indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye indirimbo ya APR yabukunda cyane APR FC ikipe y'amahoro nyamukandagira mu kibuga cy'ikasi n'itutu iyo urebye mwiza cundura ziranyeganyega APR dukunda ubaye ubukombe iyo ni yakwambere iyo ni yambere
indi ndirimbo nkunda rero ni ya fan club iz'amarere nayo nabagamo kuko iz'amarere nazo ndazikunda disi ndanabashuhuje iz'amarere bafana nkunda ndabasuje cyane cyane perezida wanyu rwose ndabakunda cyane ndabakunda urumva akaririmbo karanga fan club y'iz'amarere ndagakunda cyane ukomeje kuri abafana b'iz'amarere basigaye ijambo rikomeye cyane ngo ndabakunda ijambo nubaha cyane yego gufana amakipe nk'aya ngaya uretse wenda kuvuga ati ndataha intsinzi n'ize byishimo ese kuriya muhura nk'abafana hari icyo byabifasha biradufasha cyane yego biradufasha cyane turahura tukaganira tugasangira tukamenyana tukagira n'ibyo tugena bigomba kubaho ugasanga wenda twishyize hamwe twiguriye ingoma dukeneye banderole se nuko dukenera umwambaro ibyo byose nuko abafana baba bahuye bakungurana ibitekerezo yego twagitoni ibikorwa byinshi by'urukundo nanjye aho ngaho nkunganiye gusa abantu ba APR hari ibintu bagiye gukora runaka uretse na APR gusa n'abandi makipe nko kubakira gera na hafi ejo bundi umuganda wabaye mwiza warawubonye Kacyiru bateye ibiti byiza sha byinshi cyane wabonye n'ubuyobozi ko babukora nta bintu bibamo byo kuvuga ngo ye baba bose baba ari bamwe rwose mu kiganiro ijambo n'umufana ku ikamba Rwanda Show tujya tugira segment tugeramo tukigana aho bisanzwe ariko kubikureba cyane ariko bisanzwe nyine utuntu n'utundi yego ubu ntubyite inzozi ariko turi imagine uramutse ugasanga ubu ufite inshingano zo gutoza ikipe ya APR aka kanya iki wahindura muri APR ikibazo rero izo nzozi sinzazigera kuko amashuri yanjye ni make n'imyaka yanjye ni myinshi izo nzozi mbajije ntabwo nzazirota wibeshye umbaze inzozi narota zabaho koko ese ugiye kundatesha ko ngiye kujya mu ijoro narapfa komeza kuba na APR ntibikuza kureba indi mikino yego rwose umwe muri football ntabwo twava cyane ndetse n'andi makipe hari amakipe nk'iburabizi yego nkundamaniye cyane birabarasa ndayikunda pe ariko nubwo nayo ibiri habi ariko nyine nta ntambara yadutera ubwoba ni ukwiyakira turaza kwigumira n'ubundi kuri APR haba hari umukinnyi runaka kuri iyi si wakwifuza kubona mu mwambaro wa APR benshi cyane sha ugiye kuvuga ko niba njyewe uzi umunsi izo nzozi zabaye ubwo ngubwo Mbappe yaza akawambara tu Mbappe ninampenda sana akenda kanya mukandagira karimureba ariko Umufaransa Kigali kuri match byiza ni ajya mutse bingahe ibitego se Mbappe se ashobora no kutabitsinda ashobora guhura n'abadefanseri ubusa ntabwo wibuka umwana afungana ni kanze mukubwira rushesha ngoga Michael sibyo warabonye afunga yudede na mwana nyine bakabura inzira hariya bari kuvuga ati umuntu karushesha ngoga abantu Chelsea iramutwaye APR ari byarangiriye wibuka mputu Teresa arasara ukuntu bari bamufunze ninde w'umupasa cyakundi wo hakurya ahariho hose bakabuza kubona umwenda wa nyamukandagira paso nyine ibyo ni ibintu tuba dutekereza bitashoboka nari mbikubwiye nk'ibiganiro wenda ushatse kumbaza abakinnyi banze nkunda abaye benshi ndabakunda rwose n'abasadio mani buriya ndabakunda gusa nyamukandagira abakinnyi bayo n'ubundi baraberewe kandi nabo bazabigeraho hari igitekerezo cy'ibintu byazigera bikunda twakora nk'umukinnyi uzaburaye akaza ashobora kuza atari Mbappe atari na Sadio Mane atari nande ariko akaba yaza akajya ni Kigali yego tuzumeye muri APR iyo ufana ikipe akenshi hari icyo uyifuriza hari n'icyo uyirotera yego reka turebe mu myaka 5-10 iri imbere kubona APR mu myaka 5-10 iri imbere ikintu nifuriza APR mu myaka 5-10 iri imbere
reka mfate 10 mu myaka 10 iri imbere nzi neza kwa APR ibyo nifuza birimo izafite stade yayo yego enda bakayishyira nk'ishyorongi oya gusa nitureba imyitozo kuburyo byakorera buri muturage bizatworohera cyane rwose turacyari kuri APR FC uhawe amahirwe katugaruke kuri perezida chairman Ishari Kirasira arakwegera kuvuga ati mukunzi APR FC ubungubu ugiye kudufasha yego igitekerezo cy'umwambaro kisambura mwaka yego aho hantu rero reka ngiye mbikubwira ibyo bimbaho buri munsi kwegerana n'umuyobozi agambwira ati mama koko ese nk'umufana iki cyakorwa giti APR ntimukayumve gutyo abafana twegerana n'abayobozi turaganira tujya inama kuvuga ati yibura tujya tubona ngiye komoza kuri mukeba ho gato no twabonye aho tureka dukomezanya tubona wakoze nk'umwambaro tubonamo amahembe y'inka bisanzwe n'ibyo mu rukari ku buryo namwe bajya babigira kavuga ati umwenda wa APR FC uba ugomba kurangwana black and white intare baro insinzi umurava ibyo urabizi nibyo ngibyo ibyo byose rero ngiye cyo nshaka kukubwira abafana bo hanze abaturage se mutazi iby'umupira mutazi uburyo tubana na ekipe abafana ba APR bahura n'abayobozi bajya inama turaganira nta kintu na kimwe kiba muri ekipe yacu twahishwa muri APR FC komonje uvuga ati abafana naho abantu bandi batanga umupira batabizi yego hari ukuntu mu buzima haba hari ikintu runaka abantu bibwira yego ari benshi bishwa ko ari ukuri ariko atari ko kuri ikeka ko abafana benshi cyangwa abakunzi benshi cyangwa abaturarwanda bazi kuri APR ariko batayiziho muri make bashobora kuba bibwira ko icyo kintu kiba cyakiri cyangwa abo ntago ari abaturarwanda ariko kitari cyangwa ahubwo ngiye nabita abafana bayandi ma ekipe sibyo ariko abafana ba APR ibyo barabizi ko APR FC ubuyobozi bwayo bukorana inama n'abafana bukaganira ku bigenderewe hari abantu rero babivuga ngo yego bagatangamo ibitekerezo oya abo baribeshya cyane hanyuma si ikintu benshi bishuka ko nako ntavuga ngo bishuka abenshi batazi ariko abafana ba APR muzi by'umwihariko nk'abo bivuze ko n'abandi bose babimenye iyo bamenya gufana APR nibyo byambera byiza bakamenya kuyifana bakamenya ibyishimo byayo n'urukundo ikunda abafana bayo yego twaganiriye byinshi cyane kuri APR FC mu musozo dusoreze ku butumwa genera abafana ba APR FC ubutumwa nabagenera cya mbere cyo ndabakunda kamanze mbabwire ndabakunda ikindi nababwira ndabashimira uburyo mwitanga uburyo mukuru ku mutima ikindi nabwira abafana ba APR FC nabashimira uburyo mufatanya uburyo dufatanya twese nk'abafana ba APR murakoze abayobozi ba APR FC nabo nabagenera ubutumwa bavuga ngo mwarakoze karibo usanga babishyira mu bikorwa ibyo byose yego abakinnyi nabo ndabakunda kandi murashoboye tubari inyuma aracika no kubaza kuri match ya Pyramide ho gatari ya match warayite yo mu Misiri ndi kuvuga bere mu Misiri warayite bigaragaza iriya match naraye nk'umufana watsinzwe ariko icyashobokaga Pyramide yari iwabo Pyramide urabizi ni ikipe ikize sibyo byarashobokaga ko yakora ibishoboka byose gatsinda ntabwo rero nta mpamvu ntabyacitse iyo ni Pyramide twari dukomojeho gatoya APR FC
wabigarutseho kenshi cyane uvuga ati nakifuza ko uyu mwaka ikora byinshi arimo izabikora uriyibona mu matsinda Champions League ngo bajya babigarukaho nubwo bisaba kubanza gutwara icyo gikombe bahataniyemo ubibona ukabona ko bishoboka. Ego icyo niho ngiye kubwira abantu bose bakurikiye ikamba Rwanda Nisho, baba abafana ba APR baba abafana b'ayandi ma ekipe, uku dutangiye biragaragara ko bitarimo neza, ariko kuri twebwe aha niho dukura imbaraga, kuko turi kubona ibibi dushaka ibyiza. Ubundi igihe cyose ibintu biberaho kutwigisha. Iri ni ishuri twize neza kandi tugiye gutsinda. Nakubwira ngo shampiyona, igikombe cya shampiyona ni icya APR, igikombe cy'amahoro ni icya APR. Turi kumwe ndetse n'utundi tuzacaracara tuzayatugiramo n'uducaracara ni utu APR. dutangira kuba twatangiranye bari kutureba, hari inkuru wakomojeho iyo match ya mbere warebye n'uwari wakujyanye kuri iyo match twayisoje, ariko ikibazo nicyo cya nyuma nta n'ikindi ukubaza. Yego, iyo habayeho umukino wa APR, uwo muntu watuganirije mwajyanaga kuri stade, ibyo ari byo byose imwe muri zombi iba igomba gutsinda. Wenda kunganya nabyo birashoboka ariko akenshi ziratsindana. Yego, uganirizaho gato ukuntu umupira byifashe match yarangiye hanyuma y'isaho gato se muravugana. umunyamakuru Fred ndagushimiye, ariko icyo kiganiro tuzagikore undi munsi. Uranyemereye? Tuzagikora undi munsi. Uyu munsi twababwiye byinshi n'abakunzi cyangwa se n'abari kutureba aka kanya, baze kubyandika muri comment, nzabibabwira kuva kuri 1 kugeza ku 10. Ukwemeye ko n'umutagiye twabikenera? Ndahari. Gushimira watuganirije neza, tunashimira n'abari bari kutureba, tubashishikariza gusubscribinga igihe mwabikunze mubisangize bagenzi banyu, ndavuga imiryango henshi hagiye hatandukanye, mutwereke urukundo natwe byinshi n'ibindi bizagenda bikomeza biza. Yari ikamba Rwanda Nisho, iganiro n'ijambo ry'umufana, twari turi kumwe n'umubyeyi Mama Koko, umufana wa APR. Turagushimiye cyane abakozi. Nanjye ndabashimiye, murakoze.